Yesu ashimwe cyane. Turashuje mu izina rya Yesu, amahoro Imana bane namwe aho muherereye. Ni tariki 8 z'ukwezi kwa gatatu z'umwaka wa 2023. Uyu munsi nifuje kubabwira ku ijambo rivuga imbaraga cyase gutabarwa n'imirimo. Gutabarwa n'imirimo wakoze cyase ingaruka nziza z'imirimo wakoze. Sinzi temo ko wabyita gutabarwa n'imirimo wakoze cyangwa se ingaruka nziza z'imirimo wakoze. Uyu munsi wa none mfite ijambo bitari rito cyangwa se ritari nini bitewe n'ukuri buryakira. Ku bakunzi bacu ba Nihakore TV na Remesha TV, icyo nabitse buryo no gukora subscribe, share, comment. Ibyo byose ni mu bikora ibiganiro bibagereye kandi bumvise ibiganiro bikuryoheye uherereze n'abandi. Ufite icyifuzo wabaza k'amasengesho wakoresha iyo nomero ubona hasi aho ngaho yanditse aho ngaho. Byose byagenda neza. Irakora kuri WhatsApp no mu bundi buhinga bundi wagerageza twagufasha mu izina rya Yesu. Ingaruka z'imirimo myiza. Hari ingaruka z'imirimo myiza n'ingaruka z'imirimo mibi. Turasoma Zaburi ya 20 uyu munsi ndi bwihute cyane, nta majambo menshi ndi bwihute. Zaburi ya 20 ni Zaburi ya Dawidi. Ndayamubwira ngo Dawidi ari mu ntwari zimwe Imana yatabaye. Ari mu bantu Imana yakoresheje. Dawidi ari mu bantu Imana yagiriye neza kandi mu gihe cyari gikomeye cyane. Ariko uyu mugaragu w'Imana Dawidi ibuka ko ajya kuza ku ngoma y'imingoma yarasimbuye umwami witwa Sawuli. Sawuli nawe yagiyeho Imana ibishaka. Abisirayeli bari batatse baravuga ngo turashaka ko kuyoborwa n'umwami nk'uko abandi banyamahanga bameze. Turashaka undi mwami kuyoborwa n'abatambyi nitubikeneye. Mwibuke neza ko Abisirayeli babagaho bayobowe n'Imana, ndetse Imana n'umutambyi wabagaho ariho icyo gihe. Urugero nka Samuel ari wimitse Sawuli, akaba nawe wimitse Dawidi. Imana bamumbonye umutima wanjye wishimira cyangwa se wishaka. Ingaruka z'imirimo myiza. Ingaruka z'imirimo myiza ziri mu byo umuntu akora. Ingaruka z'imirimo myiza nanone ziri mu bintu wakoreye abantu wafashije, abantu wambitse, abantu watabaye. Tujya tubona nko kuri Remesha TV hariho abantu bababaye bakeneye ubufasha. Ndababwira ngo mwebwe mufasha bajya abantu, ntabwo ingaruka zizababera mbi, muzagira ingaruka nziza mu mibereho yanyu ya buri munsi. Nje kuremesha umuntu wese wafashije abantu baraguhemukira, abo wafashije cyangwa se abo wagaburiye, abo wambitse, abo nibo bahindutse abantu bagusebya, abantu bakuvuga nabi. Ndababwira ngo ibyo wakoze ntabwo ari barabazabikwishyura. Ingaruka z'imirimo myiza uzazibona vuba cyangwa se kera. Ubundi biraba ngo biba nyanyagiza mu gitabo cy'umubwiriza, nyanyagiza kuko utazi igihe izo mbuto zizerera, zinyanyagize ku mazi. Rero imirimo wakoze cyangwa se nakoze twakoze irashobora gutabara wowe ubwawe cyangwa se gatabara abana bawe. Imana yacu nishimwe cyane. Imirimo ukora irashobora kuba yagutabara ugihe uriho. Imirimo ukora ishobora gutabara mu gihe abana bawe bazabageze ibibazo, umuryango wazabageze mu kibazo. Ingaruka z'imirimo myiza uzazibona. Nta muntu wakoreye Imana uzikorera amaboko. Reka dusome ijambo ry'Imana muri Zaburi ya 20 uko nababwiye umurongo waho wa mbere. Reka duhere ku murongo wa kabiri uko umurongo wa mbere nitikiriza ngo Zaburi ya Dawidi umutware w'abaririmbyi ni ya Dawidi. Umurongo wa kabiri: Uwiteka kumvire ku munsi w'amakuba no kuw'ibyago, izina ry'Imana Yakobo libishyire hejuru. Hano umurongo wanavuze ngo Uwiteka kumvire ku munsi w'amakuba no kuw'ibyago, izina ry'Imana Yakobo libishyire hejuru. Ni ryari izina ry'Imana libishyira hejuru? Ni igihe abantu guteza imitego bavuga ngo ugomba gupfa, Imana ikavuga ngo ugomba ubeho. Ni igihe abantu bavuga ngo ntacyo uzimarira, abantu bakavuga amajambo ko ntacyo uzigezaho, ariko Imana ivuga ngo uzatera imbere marasa. Uzatera imbere karindwi. Uzagera kure kubera ko Imana ifite umugambi mwiza ku buzima bwawe. Imana mu ijuru iduhereze agaciro kuko twakoze imirimo myiza, kandi wowe wabikoze ukabona uri mu madidane, ukabona uri mu ntambara. Imana yo mu ijuru igushyire hejuru rwose kandi yongere ikuzamura. Umurongo wa kabiri wa gatatu ruvuga ngo ikoherereze gutabarwa kuva hera urusengero, iguha imbaraga z'ibisiyoni, yibuke amaturo yawe, yemere igitambo cyawe cyokeje. Imana yacu nishimwe cyane. Yibuke imirimo yawe, yemere amaturo yawe,
yeme igitambo cyawe cyokeje, Imana mu ijuru ibushyire iguhereza agaciro kangana n'ibyo wakoze kandi karushijeho rwose. Abantu benshi muri iyi si bakoze imirimo bafasha abandi bantu, bagiye bafasha abandi ariko bakabagarurira kubahemukira. Ndemesha abantu bavuga ngo ibyo bakoze abantu babikoreye, abo bafashije barabahemukiye. Si umuntu ngo Imana yibagirwe, si umwana w'umuntu ngo yicuze, ibyo yavuze no kubikora izabikora. Imana si umuntu ngo yibagirwe, Imana si umuntu ngo ibeshye, ibyo yavuze no kubikora izabikora, ibyavuye mu kanwa kayo izabisohoza. Iri jambo ribanguke ko Imana kumvire kumusoma kuba no kuw'ibyago, izina ry'Imana Yakobo riba ari ryo rikwishyura muri misi ya none. Umurongo wa gatatu twavuze haravuze ngo ikohereze gutabarwa kuva hera urusengero, iguha imbaraga z'Isiyoni, yibuka amaturo yawe yose, yemera igitambo cyawe cyokeje. Igitambo cyokeje ni mu gihe Abisirayeli batambaga ibitambo, cyangwa se mu gihe cya kera batambaga ibitambo barabyotsa. Ariko uyu munsi wa none aravuga ngo ikohereze gutabara kuva hera urusengero, iguha umutima wawe ushaka. Niko nasubiramo nkavuga ngo igihe wita umutima wiza gute ushaka igitambo cyawe, ituro ryawe, icya cumi cyawe. Yenda aho wabitanze bavuze nabi, abantu wakoreye bavuze nabi, abantu wafashije bakuvuze nabi, remeshwa mu izina rya Yesu. Komera. Imana wakoreye si umuntu, Imana wakoreye si umuntu. Abo wambitse ziriya pfubyi wambitse ntabwo ari abantu wabigiriye, wabigiye ku bushake bw'Imana, ubushobozi bw'Imana. Ibyo uzakora neza ukabona abantu bakugarurira ibibi, ntuzacike intege, uzaguma ukore neza kuko Imana ifite umugambi ku buzima bwawe. Kandi yavuze ngo yibuke amaturo yawe yose, yemere igitambo cyawe cyokeje. Yibuka amaturo yawe yose, ayo watanze mu bwitange mu rusengero, ayo wahereje abantu ubafasha. Yibuke amaturo yawe watanze. Ituro ryawe rikuvugire, ituro ryawe rikwicazanye n'abakomeye, ituro ryawe riguhesha umugisha, ituro ryawe riguhoza ibyari bibushye. Ubika ko insanganyamatsiko tugenderaho ni meni banga ubohoke. Muri meni banga ubohoke harimo no kugarurirwa agaciro k'ibyo umuntu yaba yarakoze. Harimo ingaruka mbi n'ingaruka nziza. Ubu turi kureba ingaruka z'imirimo myiza, turareba ingaruka z'imirimo myiza. Imirimo wakoze, wa mubyeyi we, imirimo wakoze ntabwo izarangira ubusa. Wa mugabo we, imirimo wakoze ntizarangira ubusa. Wa musore, wa mukobwa we, imirimo wakoze myiza ntabwo izarangira ubusa. Oya, izakugeza ahantu utagombaga kuba wagera, izakwicazanya n'abakomeye. Ya mirimo wakoze mu nzu y'Imana, imwe wakoreye za pfubyi, imwe wakoreye b'abapfakazi, ntabwo izarangira ubusa. Amaturo yawe ahari ntiwayaha agaciro, wajya gutanga ituro ukumva urihaye abapasiteri, ukumva urihaye abantu. Imana yibuke ituro ryawe, yibuke ituro ryawe, yibuke amaturo yawe yose, yemere igitambo cyawe, yibuka amaturo yawe. Ni umurongo wa 4 muri Zaburi 20. Umurongo wa 5 wavuze ngo iguhe icyo umutima wawe ushaka, isohoze inama zawe zose, tuzaririmbishwa impundu n'agakiza kawe, kandi kubw'izina ry'Imana yacu tuzerekana amabendera yacu. Uwiteka asohoze ibyo usaba byose. Uwiteka asohoze ibyo usaba byose, tuzaririmbishwa impundu n'agakiza kawe. Nutanga ituro ugerekaho no gukizwa, nutanga ikigira 10 ugerekaho no gukizwa. Yesu ashimwe cyane. Imana ibashoboze kugira ngo tugende twera imbuto. Imana ishoboze kugira ngo tugende twera imbuto uko buje nuko bukeye, agakiza kacu kagende kajya imbere. Ngo kandi kandi kubw'izina ry'Imana yacu tuzerekana amabendera yacu. Byose bikorwa kubw'izina ry'Imana. Nufashe umuntu mufashe kubw'izina ry'Imana. Nukora ibikorwa bindi bitandukanye bikore kubw'izina ry'Imana. Ntibikore kugira ngo wishyire hejuru, ntibikore kugira ngo abantu bakubone, kuko abantu bakubona Imana ntabwo izaba yakubonye. Imana yo mu ijuru igufasha kugira ngo iri jambo ribe ijambo rizima, rishoreye umutima wawe, kandi rize kurihembure ubugingo bwawe. Yesu ntabwo icyubahiro. Rero muri uyu mwanya umurongo wa 7 niwe uvuga neza
uravuga neza cyane, nubwo n'indi yavuze neza cyane kandi cyane. Ndavuga ngo ku murongo wa 7 haravuze ngo none menye yuko Uwiteka akiza uwo yasize, azamusubiza ari mu ijuru rye ryera. Ngo none menye yuko Uwiteka akiza uwo yasize, azamusubiza ari mu ijuru rye ryera, azamusubirisha imbaraga zikiza z'ukuboko kwe kw'iburyo. Imana ishimwe. Imana nizagusubiza, izagusubirisha imbaraga z'ukuboko kwayo kw'iburyo. Imana nisubiza ibyo wakoze byiza, imirimo wakoze, abo wayikoreye bashobora kuba bagusuzugura, nta gaciro baguha. Imirimo wakoze Imana iyishyigikire mu izina rya Yesu. Shuti zikurikiye Ingaruka TV na Remesha TV, reka Imana ibashyigikire kandi igarura agaciro kanyu. Ibyo mwakoze muzi ko byarangiye ubusa. No. Nta wakoreye Imana uzakorwa n'isoni. Nta wakoreye Imana uzakorwa n'isoni. Nta muntu wakoreye Imana uzakorwa n'isoni. Ndakurahiye. Umurongo wa 8 ravuga ngo bamwe biringiye amagare, abandi biringira amafarashi, ariko twebweho tuzavuga izina ry'Imana yacu. Nimba bamwe biringira amamodoka, bakiringira amafaranga, bakiringira ubutunzi, bakiringira ubwoko, bakiringira ibihugu barimo, bakiringira agaciro k'ibikomeye barimo, komeza ukore neza aho uri hose. Urashobora kuba uri muri Amerika, kora neza. Uri Canada, kora neza. Uri mu Bwongereza, uri muri bihugu bitandukanye. Uri muri Iran, uri muri Congo, uri Kenya, uri Tanzania, aho uherereye hose mu isi hose. Aho uherereye ku isi yose. Yesu ashimwe cyane. Uri muri Korea, uri mu Bushinwa, imirimo yawe Imana yikube, igusubize yikube. Umwami naganze. Kandi umwami Yesu yishimira abakobwa n'abahungu bashyigikira umurimo w'Imana. Yishimira abagabo n'abagore bashyigikira umurimo w'Imana. Kuko ibi bikorwa dukora hariyo supporters, hari inkunga z'abantu. Hari inkunga zanyu, amasengesho yanyu ari mu mirimo. Ubufasha mugenda muduhereza biri mu mirimo. Rero ntubikora kubera ko wabonye ibyo gutakaza, ahubwo bikora kubera ko ufite umutima wo kubikora. Rero Imana igumugisha kandi kugire neza wowe ugikomeje gukora imirimo myiza, wowe ukibasha gusura abarwayi kwa muganga, wowe ukibasha gusura ifungwa mu magereza, muri prison ahantu hatandukanye, wowe ukibasha gusura abantu barushe kandi bagowe. Imana nikugire neza, Imana niguhoreze umugisha, kandi Imana ikugaruke mu izina rya Yesu. Bamwe biringira amagare, abandi bakiringira amafarashi. Haleluya. Ariko twebwe tuzavuga izina ry'Imana yacu. Izina ry'Imana, Uwiteka Imana yacu nibwo tuzavuga ku manywa na nijoro. Ngo barunamye baragwa, ariko twebwe turagutse turema. Uwiteka akiza umwami kandi udusubize ko tukwambaje. Amina. Bisobanura iki? Bamwe bafite ibiringiye amagare n'amafarashi, biringiye ibikomeye, ariko barunamye baragwa. Uwibwiraga ko afite ibirenze, arunamye aragwa. Uwibwira ko abantu bamwumva cyane, arunamye aragwa. Uwibwiraga yuko ashoboye, arunamye aragwa. Haleluya. Uwibwiraga yuko afite ibirenze, arunamye aragwa. Uwiteka Imana yo mu ijuru nidushigikire, niturengere, nidutabare, niturwanirire, nizana agaciro warambuwe, nizana agaciro watakaje, nizana agaciro abantu bataguhaye mu izina rya Yesu. Imana yo mu ijuru ibagire neza. Nshuti bavandimwe, Imana ibarwanyirire, Imana ibasubize agaciro k'ibyo mwambuwe, Imana yongere bahezagire mu izina rya Yesu. Hari ibyo mwatakaje, abo mwabihaye bakagenda babavuga nabi, ndabaremesheje. Mwebwe mukora imirimo myiza, nimukomeze mukore. Mwebwe mukora imirimo myiza, nimukomeze mukore. Mwebwe mugikomeje gukora imirimo myiza, nimukomeze mukore. Ndababwira ngo courage. Mwe mufite imirimo myiza, ndababwira ngo courage. Mwe mufite imirimo myiza, ndababwira ngo courage. Ndabisubiramo. Mwebwe mukibasha gukora imirimo, mwebwe mukibasha kubwira abantu ngo nimuhumure, muhumurize abantu, ndababwira ngo mugire amahoro y'Imana, mugire urukundo. Narinje ndemesha abantu
bajya bafata amafaranga y'amadolari yabo bakayohereza abantu. Uyohereje akagusebya, ugafata ubutunzi bwa ukabohereza ukabushyira mu murimo w'Imana, bwange barangiza aho ufashije bakagusebya. Komera, ninde uhemba? N'Uwiteka. Ni ijambo ry'Imana rivuze. Ninde uhemba? Ninde? N'Uwiteka uhemba. Komera mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Rero muri uyu mwanya sinongera mwirindi jambo, ahubwo episode ya 2 turareba ni ingaruka z'abakora imirimo mibi. Ingaruka mbi z'abakora imirimo mibi. Rero ndagira ngo mbabwire ngo wowe ukora ibyiza urushaho gukora ibyiza, n'abakora ibibi barushaho gukora ibibi, kubera yuko imirimo y'umuntu wese izagaragara imbere y'Imana. Rero muri mu kanya gatoya turagaruka cyase mu kindi gihe, turagaruka kuri indi video yindi, turagaruka tuvuga ku ngaruka z'abantu bakora imirimo mibi. Reka dusenga Imana sozereza nga episode ya mbere, bizaba ari ibyiciro. Umuntu wakoreye Imana ntabwo azakorwa n'isoni. Umuntu wakoreye Imana ntabwo azamarama. Umuntu wakoreye Imana wafashije umurimo w'Imana bizatunga abana be. Rero ndashoje episode ya mbere nyirangije ngo dusenga Imana. Data mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, hari ababyeyi bakoze imirimo yo gufasha urusengero, hari abagabo n'abagore bafashije abandi bakora imirimo myiza, hari abasore n'abakobwa bagiye bohereza amadolari hirya no hino, bohereza amafaranga atandukanye mu bindi bihugu, bafashe umurimo w'Imana, birangije bavugwa nabi. Ndasenze mu izina rya Yesu Kristo, ndasenze ngo aba bantu bakoze iriya mirimo bahabwe umugisha mu izina rya Yesu. Ndagaruza imigisha bati muvuga ko batakaje mu izina rya Yesu Kristo. Ndagaruza agaciro k'ibyo batakaje mu izina rya Yesu Kristo. Ndagaruza amavuta ku buzima bwabo, ndagaruza agaciro k'ibyo bakoze. Yenda babahaye ntabwo babasaba umugisha, yenda babahaye bagiye ngo babavuga nabi. Rabi, ndaremesha abantu. Yesu Kristo wa Nazareti, ndaremesha abantu kubw'imirimo bakoze, ndaremesha abantu kubw'ibikorwa bakoze, ndaremesha abantu kubyo ibyo bagiye batekereza byiza bagafasha abantu. Wa mukobwa wakoze umurimo mwiza wo gufasha abantu, Imana iguha umugisha. Wa mudamu we wakoze imirimo myiza ukayikora mu nzu y'Imana, Imana iguha umugisha. Wa mugabo we witanze mu murimo w'Imana, Imana iguha umugisha. Wa mukobwa we, wa musore we, wa mugabo we, wabaye ingero zitandukanye, mu pasiteri, bavuga butumwa, Imana ibamugisha mu izina rya Yesu. Ibyo mwakoze byose nibamugisha mu izina rya Yesu. Amina. Imana ibamugisha.